Danger ma. Basista. Tukubaze. Kona kiriya cyana wa. Amoyera. Sitameze bite? Sawa. Meze bite? Mwakumpamagarira iki? Twagushakaga bite? Vuga ibyo uri kunshakira. Twabushye twagushakira. Vuga nyine. Ye, urabona yagize. Uko uri kuvuga gahoro ntari no kumva. Koko se? Vuga cyane. Sinabwo no kuba mwiza ufite. Umva ongera ijwi ntabwo ndimo kukumva. Sha uri mwiza. Ibyo se byanditse. Byanditse kuri wowe. Urankora uranzi. Yaga amahane ndemwa. Ushobora kumenyera nkagukubita. Nta n'isoni. Mbabwize ukuri n'undi munsi. Gegera nkamwe ntimuzongere. Ndagukunda ngomba ndoye. Ese ubwo ugiye tukubye icyo twagushakira. Vuga nyine numve. Ati sitangiye nshaka akazina kawe rata si. Izina si rimaze. Rubibi ko rukwiyemera ubundi rukubera rukwemerana. Nyine nuko nyine nkubonye nkabona nagukunda ufite nyashi nziza ewana. Aziko imeze mbye. Imeze mbye kabisa. Zanjye wazibonye. Icyo nazo. Mva nakwemeza. Nemereye gukora hose. Si muri babiri. Nabemeza umva. Ntabwo twagwana nawe. Twagwanira hahandi. Nimba umuntu akubwiye ngo uri mwiza ni ngome ngo wite wirata bigeze aho ngaho. Cya mbere ni uko mbabwiye ngo urongera kunkoraho wowe ndakumva. Nta n'isoni. Nese ubundi mwaza. Ako se mwanyweye ibiki? Twagira mu nkuru mogi. Muri bazima. Umva sindi umwe hatagira. Iki cyaraye wagira ngo ntabwo cyahawe uburere. Akabahungu mwabaye gutu twagira ngo ntago mugira ubwenge. Sitirate iki ngiki nta nubwo cyuzuye rata genda wambwa. Ni wowe wuzuye. Ndi kubona kino kibibi gitenga icupa kiri kutwemeraho gutya kiri kutwemera nawe. Umva ndeba uhere ku rwa egere. Wongera ngo nawe tenkwemeze. Sita nubwo twaka. None kanze mbabwize ukuri nabubashye. Umva nyine wajya mabyaje kirundi. Wajya mabyaje kirundi. Sita nawe uri kwiratira ukumva nubwo twakubye kuri mwiza. Siha udukwe nko kumyo ihene. Waza umbazi gegera. Wagira n'urutogotogo. Mvana yo dore nayo kunaraga karagira n'inkono y'abatwa. Mugabuze. Ninzabe mwa. Nundi munsi mbabwize ukuri. Tere winzo. Umvaho. Ese muri nuga kwiyemera ngo ni mwiza ye. Wagiye kunsinyara se uri kubona ndi mubi. Ugiye kumpagarika mbigusabye. Nigeze mbigutuma. Hari ikintu bamwe bantu batazi. Ashobora kumva ko twamusifira kumva ko ari umuntu wenzi. Kandi ni mbatama wibereye aho ngaho. Wagiye kunsifura mbigusabye. Bangubwire. Reka nanire gari. Ehe. Uri iki? Uri toroshe. Agasore ka koro wumva. Koro shan. Umva umaye bizu uwo munwa nawe ntotoza muri toilette wajya uramenya mwa ngo wanayibona ahubwo iki ibyo binwa byawe bimeze nk'iby'inuza y'inkoko shembaho nk'iby'iki ntabwo ukizi genda ibagande yanyu kuraza bari rihanganaga mwa yego kobwo ikigurube cyo nukizagenda gikurira mu ndu igihe ongera usubiremo iryo jambo numve igitama narumiwe twasifuye benshi ariko uyu nguyu warancanze wagira ngo twihagazeho kirimo kiriya mwa kirimo cyane kugira ngo kujyamo yewe we ubonye ukuntu ari urumara kiriya gikobwa kirimo agihetiwe zikiriya ngewe nubwo nagisifuraga nubwo ngisifuraga ngewe nubwo nubwo worida gutazi no kubinoza fresh ngakizana nakibiringa ngakibiringa ngacyubika yagira ngo ngite ngahita mvuga ngo wewe ndambwira ngo nawe uri indaya Bibi kibakimba baje wallahi Jesus Jesus igikorwa kirangongewe umva mwa mba mwa sha waza hano mwa si kiriya gikorwa ko kitari kuza rero ni inzobe ayiwe kubera ko bavuze inzobe ayisaze wanyimbomerera mwa inde wewe mwa akaba gifite neza ya danger kubibona Sha mwagiye mugabanya ibibrage mumbwire icyo mumamagariye. Afite inzoka z'umutuku ku mutwe. Era no umukobwa si icyo gikurusha cyagindi twawe cyagiye kayumwa. Rekana na kiriya gihwerahwera. Kirengwe yaritonda bafite n'inoza nziza. Noneho reba Nyashe afite uri kubibona. Sha mwamvuyeho wana muri mu biki? Uri kubona ko na dedera. Ibi twashaka ni ikintu kimwe. Kiri kubibona rata nawe. Ari ibitoki byinshi. Mani mugabanya amagambo mumbwire ikintu mumumagariye. Sitarata meze utera. Njye meze neza. Meze neza nta kibazo mfite. Uba kuwina ha. Uba kuwino. Yego. None si umuntu baturangiye witwa uramumenye witwa Mbatama uramuzi? Nawe. Nawuzi. Baturangiye kari gikobwa gifite amanyashi gifite udutsiko turimo n'inzoka z'umutuku. Aha. Kandi wasanga ari wowe. Ako ndi kubona musa. Gisa niki? Oya gisa niki. Ako niki ni ikinuza kiragira. Ako mubwira gasuzuguro. Mani. Abahungu b'iki nta discipline mukigira namaze no gura n'umuntu mumubaza ameze aho mukirwa muvuga amagambo aho se witwa de mbona wayagara wajya ugerageza kumva shabaga bose nta discipline n'ababyeyi bababyaye bicuza impamvu bababyaye ibuka Gabi kubikere siyitondaga Shamana aratera arasekura akubita mani imyubiko ni yadaje wasanga nawe yembaga Gabi wo kusengera amena oh ese sitamenye kutateka atera imyubiko byatanje. None simva nyine tukwibaza. Yigeze abigukorera se? Ubu umuntu aramutse agize agira iki? Nyine nakubonye gutya numva ndagukunda nkumva ndonye. Aha. Je mani ntabwo ijya nkunda na emotion njya ngira yo gutiretana n'umuhungu nayo. Ariko ngende y'inzobe. Niyo waba uri n'igikara niyo waba uri n'inzobe usa n'iki ntabwo ngukunda. Nta rukundo ngirira umuhungu. Ndi nabucura. Nushaka uri n'ese se nimba utagira urukundo abahungu rugirira ikiri umutinganyi. Njye ntabwo ndi umutinganyi. None se uri igiki? Muri njye nta rukundo mba mfite numva bitandimo. None bivuze ngo urindaye. Oh yes. Gutya muri kundira igihe mana mwampangamiye cyane. Ibaze njye nshaka kumenya akazi izina ryawe. Nitwa Olive. Cyane wakimara ibyo by'amazina sibi. Kamwimenyera akazina k'uyu mukobwa wawe. Turazura kajya umuntu ubura kugera reko yabone n'uzi gite mu gwijara karara gite. Ibyo nawe ujye ugabanya. Baratamwa. Uyu mukobwa urabona atari mwiza mana. Shati nicyo kirimo kosha cyakindi. Nise andika nkubaze. Uyu mukobwa kugira ngo umunjyane sibyo? Ntabwo waba ukomeye. Aya se nawe ujye ugabanya. Umwe umukobwa ungana utyo wamwe. Ahubwo wenda reka twumvikane kugira ngo none siko ndi inzobe rukaragwa ukuntu ndi inzobe nuziregeye ware baratwanga ngo siyakubye ko adakunda igikara adakunda n'inzobe. Ubwo nuzakunda igikara nanjye byanyebeye. None ibaze n'uyatwanze. Twaba dupfundishije amanzima. Wowe katumuterure tumujyane. Tumujyane muri kagahege. Uzi ko iryo banga ryaba ari iryo reka tumujyane aba ariho tumumanyagurira. Sha iyi nguyu afite amazi yayandi ya danje. Iyi nguyu ikivu cyose ntibiribona ariko uri kubibona afite nyashi ya danje. Ko muri abahungu b'ibigoryi b'ingegera mbi b'imbobo mbi. Ibigoryi mwa ese ubwo byari ngombwa ko dutuka ngo abantu b'abagabo batuka ibigoryi nta soni ufite. Ibigoryi mwa ubwo nawe uri kwibara ukavuga abagabo bari mu Rwanda nawe uri mu imbobo nk'izindi aho mwe mumenya muri n'abajura. Nubwo uteka igitenetene ariko kirimo mwa ubwo wagira uri kigurudumu ariko umeze neza kabisa. Mugira discipline mbi niyo mpamvu mbabwira muri imbobo muri rigegera. Cyakoze ufite ibivuba byiza kabisa. Wasanga uri n'indaya wamabyiwe no gegera. Ujyanye icyo cyamwa zibaho kabyibuhe nkayo. Inki kabyibuhe nkayo ikidegedera. Siko nta soni ugira. Ko wambaye umugabo mutuka amabyi nta n'isoni. Cyazimbata imeze neza. Shamva wangegera kwirigura. None se ubundi kambaza. Ubundi ibyo binyashi uri kuvuga sama by'abatinditsemo hari iki cyamari roza nicyo kigiye kwiga ibintu zigira. Amfaho. Dore kigiye kumerera nka cya kindi cya kirara. Dore kajyasi. Ureba aho bibereye ibiro. Ngaho tumu kugende none tuzare kuziro. Gende n'umuhanzi ndaririmbaga ngarapa. Ziko nta n'isoni ugira. Ngashwanyagurika ngamenagurika ngabaragurika. Ubwo si buraviye wawe azi ngo yabyaye umuhungu ikirara ingegera imbwa imbobo urusega. Ako mani makaraka n'abatambutse ako nukuri gihwerahwere inuza ya yakubyaye yivamo. Iba ikajya he? Uko bwoko. Yaba ikajya he mwa? Wasanga banara ku papa wajya gutera indago yari yabitekereje. Yabikiniraga. Satagurika twumvere. Imanyaguri. Baragurika. Manyagurika twumve. Nakuruka. Aha.